Umugore wanjye agiye kuzanyica, ni ukuri kose. Nahuye n'urushako rubi, umugore arara nkubita, ngiye kuzapfa. Arara ndya inzara, arara ndya inzara, mana we. Ese wowe uzi uko mpangira abantu baryamye? Hari ideni tukurimo ngo tukwishyure? Ideni mu ndimo? Ahubwo ndashaka umugabo wawe njyewe, niwo nshaka nguko tuvugana. Wowe nta kintu mvugana nawe. Ubu ngubu umugabo wanjye nanjye sinzi ahantu ari. Yagiye anyibye amafaranga, inzara yaratwishe n'umwana. Ahubwo numubona umubwire ko turi burwane intambara. Ha, mana yanjye, mana yanjye, abagore baratunanira ni ukuri kose. Kandi wa mugore we, ibyo umugore wanjye nkoreye njyewe ntabwo ubibonye? Ndabibonye se njye narindi kumwe namwe? Ni ibiki se agukoreye? Abagore b'iki gihe nyamara ntabwo bakibana. Abagore b'iki gihe se njye ndi umugore wawe? Ntabwo uyu mugore se ahubwo nakwezi. Ntabwo wenda gukubita, ahubwo wowe nureba nawe. Urankubita, urankubita n'umugabo wanjye najya nkubita mwanya wawe utarananshatse. Toka, toka kure. Toka toka se ni ibi sanze? Emmanuel, are you telling me the truth? Urankubita. Ariko Emmanuel, are you telling me the truth? Umva, reka nkubwire, numubona umumbwirira ati uyu munsi nturutahemo, kuko nataha n'ubundi ntabwo ndi bumukingurire. Dore uko ameze n'umutwe wagira ngo ni uw'igi, nta n'isoni. Tugende, abagabo b'iyi minsi. Uyu munsi so nataha ndamwica. Ni meza nyine. Ni meza. Ni meza. Uretse nutahora uburyo umugore wakugira. Arangiye isiranye na nyina. Mvuye kukureba iwawe, yaranyishe. Izina ry'Imana. Eh? Ufite amande. Yaranyishe ngo wamurajije ubusa. Ntakarazwa mu kato. Eh. Mbese hakuze ukuntu ureba ari intare. Eh? Ahubwo njye nabonye njye arenze uwanjye, arenze uwanjye igihe yari agiye kuzanyica. Rahira. Uzi ibintu yankoreye? Noneho nje ngo nje kukungiza, ngo nje kukureba, yaranyishe umugore wawe. Rahira. Urumva? Hasi ujya kuraje hano tuganira neza. Ngwino nkubwire. Yego, umugore ni intare, intare mu zindi. Oya, mwebwe ntabwo muzi kubita abagore banyu. Wanjye yamenyereye, tumara kurya, twamara guhaga, noneho twafata noneho za ntebe abonye muri salo, tuba za ntebe, tukazegura hejuru, tukasigaramo sare y'ikibuga. Tugatangira ngo wa pya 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 mu maso. Nugera arabikwereka. Umugore wawe se? Wawe. Wanjye? Arabikwereka. Aha, umugore wanjye yamenyereye ni ukumukubita, nkamukubita, umva ntabwo yabikora, njye arabizi, ni ukumusitagura. Sawa rero. Amakuru se, menya data ibi ni wiki mwana? Amakuru y'iminsi se uracyabara? Njye agiye kuzanyica. Rahiye izina ry'Imana. Noneho hano mu bitugu inkoni zigiye kuzandenza. Yehe, izi ni inzara se ni iki? Bireka, ariko nawe urareba ibyo ari bugukore ejo, uzabumubwira ejo, uzabumubwira. Ayashange umugore wanjye ntacyo yangira. Amenyereye ni kungota. Sawa rero, nta kibazo. Kuramo nkatamukuramo amaso. Sawa. Nta soni, wa mugore wawe agenda gutimbagura wenyine shana agasura ikiwerewere kabisa. Ngagera gasa ntabwo yamuta umugore wawe. Reka reka reka, byankoraho njyewe. Namutumura nkamukubita, ubundi amenyo yose hanze birakokera nk'icyariro. Sawa. Aho umugore wawe agoza ku nkeke, aguhondagura, agukubita, ndi uwanjye we yemenyereye umugero w'amenyo, umugero w'amapombo utamumena. Nanjye ibyo anyerekeyeho ndabibonye. Ese usanze amezi ati umugore wanjye? Yari ameze nk'intare. Aho izina ry'Imana. Ndinjiye ndakomanga. Yaranyishe, yarankuyeho umujinya, yaranyishe. Ehe, ubwo ni ubwabo bw'abagabo. Dore nguyu, ambyirebere. Vuga nyine hehe hakuye amahero njye nahise yakureba. Waraye kugira ngo ngewe nzane inzara inyice n'uriya mwana? Twebwe turisha ibyatsi, turya imitumba, turi inka. Hakushyirwa n'icyazera yasaze. Cyangwa uvuye muri za ndaya zawe? Njyewe. Emmanuel, are you telling me the truth? Emmanuel, are you telling me the truth? Kuki wandaje ubusa? Ewe nka data. Do singa biravugaga, singa biravugaga. Kubita inkoni, kubita, dore inkoni ampaye nka data. Igihugu cyanyemeraga ngo ntabwo bajya bagikubita. Hey, aho guhora bakishe. Ejo umugore we yaramwishe. Nagize ngo nje kumureba hano, umugore arambwira ati nuramuka umumbonera ahubwo umbwire ngo ntabwo arutahamo uno munsi. Uwuhe mugore se sha? Ntabwo umuzi se? Ehe. Wa mugore uterura amatafari hariya hepfo ku kirombe, ntabwo umuzi ufite ingana zigera aha ngaha. Ntumbwire ko ari uriya. Uriya ni mubi Uterura cyane. amatafari 5 ku mutwe. Waba ufite ipfundiko n'agatuza ka daje wajyana umugabo. Uriya ararenze cyane, yaramwishe ahubwo. Uzi byagenze utera. Sha sekatira ahubwo afite ibibazo. Ndi nkaho ari kunena namubwiye ngo amwirukane ariko yanze kumva. Se yamenye niba yakubiseho umugeri ubona ari kujegera. Ari kujegera se gusa ahubwo. Ari gucumbagira ahubwo ari kugendera ku nkoni. Mane katubanze twirira agasheke ariko ibya sekateri ibyo sha ni amayobera pe. Ariko sekateri ajya kumushaka naramubwiye. Eka sekateri kari akagabo k'imbwa kantu bakubita umugore akubita nta kigenda cyako he. Ahubwo se mumeranye ute n'umugore wawe ko muruka ejo bundi mutongana ukakuraza hanze waraye? Ntabwo ngiye ni nka sekateri ariko reka njye umugore wanjye ngiye nkinisha ndamukubita nkamushwanyaguza. Ko nyiyaye aho kandi ejo bundi narabonye ejo bundi mugira mushwana ubwo waraye hera. Sha wajyobera kwa muntu ko naraye mu giti nk'inyoni noneho. Gusa ubwo urarara he? Aha ndarahese ndongeye njye kurara mu giti nyina nk'inyoni. Ubaye inyoni koko paka? Ndabaye inyoni nyine noneho nabigenza gute? Wamwirukanye se umugore wawe n'ubundi ko munumva mudashobokanye? Reka ntabwo namwirukana. Ese ubwo umugore uko uraza hanze ubwo muzashobokana ra? Ni hatari nyine, ni hatari. Ako mwabashakaga mbabwira. We zandaya se wirirwamo, zandaya wirirwamo hariya mu kabari. Nabo natwe twarabashatse ariko baradukubita, ariko wowe wirirwa mu ndaya. Oya nacu nge nzirirwamo ariko n'izindi hanze. Sawa. Ahubwo mugomba kwiga ubwenge mukabirukana. Sawa rero. Ese ubwo urarara hera? Ndarara mu giti nk'inyoni nyine. Washatse n'ahantu ujya kurara se? Reka. Ndiryama mu giti. Nawe rwo muramunaniye. Dore ngo sekateri w'amakuru. Nguki? Amakuru yawe. Kurinda muzikwanya na yimbwa. Se kuri kuvuga nawe none. Uvuga ngo amabyiwe nawe. Mwazishakaga mbabwira. Kashaka kato kapfudakize. Amaye. Kwanya na yimbwa. Ase ko nukumva mutangiye gutukana. Gatukana na bene wanyu na yimbwa. Ati bamubwira bro, sibyo? Uratekereza nk'umugabo, sibyo? Iyi mbwa yaje mu rugo kundeba mu rugo ejo bundi. Sanga madama wanjye yafurese ameze nk'imiri ishaka nyine gufatira gucira umuntu. Urumva? Nyana yimbwa shera turahura imira seka amenyo yashize mu birere na nkwe. Sha nyana yimbwa shirangambanira sha. Madama ndaza kunyeka nk'ubutego gakubitwa n'intuza sha. Se madama ntabwo mukibana mwashwanye. Tawanza ko tubanye ku bwa burembe. Kuse namwe ngo zanyu ko zigiye kubananira ra. Ngo zacu bazinombwa. Ejo bundi ahubwo aranyibukije. Kayibona ko karangiye amana ko wakubiswe ngiye nyine. Uyu nguyu yageze iwabo asanga ivarisi hanze, imyenda hanze. Baramwirukanye karese nsanga yambaye ku mutwe. Mutangiye kunyiha se, mutangiye kunyiha. Yenda banyana yimbwa. Ni njyewe umugore yirukanije mu muhanda, ni njyewe. Naba nanjye abikoreye mu nzu ariko wowe ku muhanda ku mugaragaro. Mwumve natangiye. Uranambwira uburyo mwabigenjeje. Natangiye. Uzanye BBC. Si wowe bitangiye, si wowe utangiye umunwa muremure, si wowe utangiye umunwa muremure. BBC. Tangiye BBC. Nkayitangira. Ese ko numva mutangiye gutongana kandi. Habo ngenda namukubita njyewe. Ndagukubita. Numubona wanditse sheri ngwino. Aho mwanya afite bagara ko kubita. Akubita iki akubita. Arakwica. Ahamagara umugore arakwica. Dekuranye ndekure tuganire. Tuganire. Ubundi mupfiki. Agatipe rero urumva gacunga n'ahari mu rugo urumva agacunga kana najya ahantu nkajya ahantu wenda ngo mu kazi runaka akaza basha mugatera ngarimo mugabo arimo kumaje kunsamanyiriza umugore uyu umuntu umugabo ura mugore wawe ufite impfundiko wagira ngo ni za Ronaldo njyewe ura twavuga n'iki ngiye si gukomanga se akomanga akavuga ngo ni sekateri akakavuga ngo ni sekateri siko ninje kureba umusore uje kumureba ugatangira ukora yanyanditseho n'ikinyamibiri ku mugore kubibera ukora ku mugore ni ku mabero ni sekateri uje kureba ukora umugore wawe nkora icyo uranamukuraho azagutumura umugore wanjye afite imbaraga namenye wagira ngo ni amasupa do numubona mureke kurwana numubona nukabona kaze gato nkwereke nyamuzimbwa.